umugara wiba ngo amusuzugurije ijisho ngo aramubwira ati mwami we wabaye gute wiyobewe wibagiwe uwuriwe kura ukoze igikorwa gisuzuguritse imbere y'abayobozi n'abana n'abatware abo uyoboye ngo kuratamba kubitamwe papa Honda Kalonda Feria ijuru ryambereye Kika ijuru ryambereye n'abana beza cyane aho akifungisha Bibiliya isubwira ngo abana benshi banyuma babahereza ngo niba bagiye bagira umugisha niba bagiye bagira abana babahereza kwe naje ndumuhereza Imana nimba yarasezeranyije amasezerano ikazagushira mu mwana w'umwana wawe wanyuma wamaruka ukamuririyo tutazi isezerano ryawe ruzarigeramo gute zabari kwamye nimba Imana yarakubwiye ngo nawe umuherezi cyangwa ukurikira umuherezi Kwani washize mu isezerano ry'umuryango wawe isezerano ry'itorero isezerano ry'ubwoko isezerano ry'igihugu wamara ukifungisha bizagenda gute Imana yabwiye muzehe Kajabika iramubwira ngo umwana wawe wanyu bita Gitwaza niwe nzakugazuriraho nkakugirisha giye gusura abavyeyi ariko twahagira ibihe byiza naho twarahataramiye rya kabiri ndashimira Imana yumve ko nyishimye asana nageze ku kibuga c'indege ndabitekereza cyane ndabikurura ntekereza ukuntu ngiye kurura indege mu ivuga butumwa murimo w'Imana nta gikuba gicise nta rundi rubanza ari umurimo w'Imana narabikuruye ndabitekereza mbihesha agaciro ejo twavuganye n'abayobozi ndababwira ngo jewe iyo umuntu ampamagaye ngo twatekereje kuko bo tubera umuvuga butumwa cyangwa umushitsi zambaza ngatekereza kwanza agaciro ako gaciro aho abantu batekereje bicaye nimba ari babiri nimba ari batatu nimba ari batanu bunyene biragoye gusanga abantu babiri batatu babavuga umuntu neza muri iyi si y'ikigi ibintu byarakomeye gusanga abantu batatu bane bahujije imitwe ko baravuga umuntu neza ico kintu zambaza nkazamura ico kabitekereza ukuntu banizeye mu rwego rw'abamama bangahe kugeza mu bayobozi tukavugana na revera tukavugana n'abandi zamaza ngatekereza ico kintu nkagihesha agaciro niyo mpamvu za numva bindemerereye umutima ngumva ntobasha no guhakana mfite umwanya zasenga Imana nkamubwira Imana tumpereza umwanya wa Mana umwanya tugere kuco ushaka tugere no kuco ubwoko bw'Imana bushaka azi haleluya haleluya amen ndabanza ndabitekereza Imana mbizi kintu ndahumurika kandi ndanezerwa amen ejo twagiye mu rugenzi rugoroshe ariko kandi rurimo utuntu n'utundi ariko ndashima Imana yeserahere kuko yangiriye neza naza ndashika Imana ihabwa icubahiro asante uyu mubyeyi arakovuga ati se ahantu waciye hatazahagira akajorite ngo ibintu bibe byagenze nabi base ngo tuzavuge ngo ni twomushakira he ariko ndavuga ngo Mana
nubwo hari habaye imbogamizi nyine y'ukuntu twari ko tuza naratekereje numva ngize nk'uruhuha kubera impamvu nyine akabazo kari kabaye ndatekereza ndavuga ngo suku bigenze gute ariko umutima umbwira indirimbo amen mbwira indirimbo nama niririmba mu ndege ndanezerwa indirimbo ivuga ngo zagera kuco wambwiye zagera naho wambwiye kuko Imana atari umuntu ngubeshe yemwe Imana si umuntu oya tukomeze tuyizere papa tukomere tuyizere Kwe. Imana si umuntu ngo tubwire ngo ntibigikunze Imana si umuntu ngo tubwire ngo kujya narikombesha Imana ntizahindura ibintu ngo tubwire ngo kujya nari naragusezeranyije ngo tubikibaye ngo habaye izindi mpinduka Imana si umuntu ngubeshe iryo jambo riramfasha ndanezerwa ndaza ndashika shimiye abakozi b'Imana batwizeye mu bavuga butumwa beza bakomeye bari muri kino gihugu iki gihugu gusa cyuzuye ibitaramo iki gihugu cyuzuye abagabo bavugira Imana neza cyuzuye abagore bavugira Imana neza cyuzuye abahungu n'abakobwa bavugira Imana neza ariko Imana ikaba yarantuzaho urutoki ndabinezererewe asante ndabinezererewe cyane ndabinezererewe timwobyumva sinobyerekana ngo mubyumve ariko umutima waje wuzuye ibyishimo n'umunezero amen amen kuba mwarabonye kuko tugomba kubana muri kino gihe ndabishimiye Imana yo mu ijuru ihabwe icubahiro shimira ababyeyi mwatwizeye shimiye abapapa batwizeye abashumba Imana yo mu ijuru baha umugisha twagumye kuvugana cyane ariko nama numva umutima waje urabohose nama numva urabohose ndashimira rero ko twaraje ngo dushike hari abaza kudutega mwagiriye neza kuza kudutega mwagize neza iyo umuntu ugiye ukabura n'umuntu wo gutega nyene biba bisukundo ariko ndabashimiye shimiye umuryango abana twabanye twareze mwaje kudutega Imana yamujije baho umugisha ndashimira kubana n'abashumba duciye bugufi cyane twari tubakumbuye tuguma kubakurikirana uzi gukundura umuntu kuri YouTube uzi kumukunda uzi gufashwa n'ijambo uzi gufashwa n'igitaramo cya reveraza atarama bagapapa bakavuga ijambo bakanezerwa uzi igitaramo cyo kureba abantu banezerewe n'abamama banezerewe n'abacuranzi bene ico kintu ndanezerewe cyane kubabona kandi bakiriye bugufi by'ukuri Imana ibaha umugisha ndashima kuba turi kumwe na revera turagukunda papa zutaramira Imana neza mwese uyu ni umugabo twatandukanye ndashima Imana ko wabaye umushumba Imana iguha umugisha ukoze w'Imana ndagira ngo siko Imana iguha umugisha twarabanye buvira akiri umusore mutoya ariko nta yandi yagiraga yakundaga Imana cyane n'ibitaramo kuba tugusanze muri ico cicaro turanezerewe cyane amen ndashimiye kubana n'umushumba w'iri torero twabanye tukiri bato twataramanye tukiri bato cyane hari amasezerano dusangije nawe ndashima kongera kubabona kandi ndashima Imana yabivuze yatwiyegereje nk'umushumba kera twagaza tubana nk'abayumbe nk'abavuga butumwe tugahurira mu gitaramo gusa tukasanya nuko tukagenda Imana ikavuga ijambo tugataha ariko ndashima Imana ko naje muri iri torero hari abantu benshi babonye afishe bakaza bambwira tubwo ari muri iri torero ni sawa nukuri nabimubwiye ndashima amen shima Imana kubana n'abavuga butumwa bagapapa Imana iguha umugisha papa namwe abakozi b'Imana mwanejeje mwakene gitaramo cyatse ariko revera hari ijambo yaravuze ngo wenda ntibindi reka mbasabe noneho n'umucubahiro cy'Imana tugumane mu izina rya Yesu tugumane twumve icyo Imana ishaka nukuri kino giterane kirasa nkaho cagize umutwe munini kubera impamvu nyine zindi zakomeje kugaragara ariko tugumane niko kwiza amen ndashima Imana kubabona mwese harimo bamwe mpaye mbona Paul Sane nabonye agendera ku mabekiye mwihangane ko bihe twagiye ducamo mwihangane mukomere tuzataha twese tuzataha mwihangane gufusha abamama gufusha abapapa mwihangane mukomere niko kwiza gutaha yeme siko kwiza nubwo nyene ari gusiga abana ariko gutaha ukava muri isi muhumure ko turataha twese uko twadukora gutya ko muza mubona twadusubizamo igisirimba tukavuga ijambo no kugira ngo dukore kibiriya na kiriya biriya byose Imana yaduhaye ne turangiza kubikora Imana izaduhamagara twitahire amen muhumurike abacu tuzababona
ndashima kubona mukozi w'Imana musihukiwe yaje imbere ariko nguhaye kaze papa Imana iguhumugishe turi kumwe n'abana novuga nde nkarekande kandi sinzongera gushima shimiye abamama yeme abo twabanye abo twasangiye umurimo w'Imana turi kumwe n'abakuru banje turi kumwe na bene data turi kumwe n'abana turi kumwe mwese muri umuryango umwe ndabanezerwa kubabona kandi kuba dusubiye kubana mu gitaramo nta kindi ciza kibaho ko gutandukana n'umuntu mu gitaramo mugasubira mugahurira kandi mu gitaramo amen atukuzwe hari ikibanza kitari cyacu uko umunsi mwoza mugasanga ntari muri iki kibanza mwoko muvuga ngo Nyabitanga yabaye ikindi kintu twoza tuguhunga uko umunsi twaza tugasanga ga papa atari mu gitaramo twako mutuvuga ngo yabaye ikindi kintu abandi umuntu ikindi ariko mana ndanezerewe n'ukuri Imana ihabwa icubahiro cyinshi reka tuganire ijambo ry'Imana atama y'iki giterane kiravuga ngo kuguma ku gicaniro aho narakuvuga ntese tuvuge ngo kuguma ku gicaniro cyangwa kutava ku gicaniro ndagira ngo namagambo yumvikane kuguma ku gicaniro no kutava ku gicaniro kino giterane tuzavuga igicaniro nitumara tuvuga agaciro ko kuguma ku gicaniro aho amen nitumara tuvuga ingaruka mbi zo kuva ku gicaniro igiterane cyama kirangira tuzavuga igicaniro tuvuga inyungu zo kuguma ku gicaniro tuvuga n'ingaruka mbi tuzaduhura nazo iyo twavuye mu gicaniro igiterane cyama kirangira taza haleluya we Allons, ça venir. Tuzogaruka mu. Amen. Bibiliya yarangije amagambo yose. Ikindi twavuga nyuma ya Bibiliya si ijambo ry'Imana. Kandi birahari ariko turi hano mu nzu y'Imana gusa no kuvuga Bibiliya. Kandi Bibiliya abavuga butumwa bazabamera nk'abakinyi bakabumba. Uko hari ijambo novuga Revera kamavuga ngo asizire. Siko muza bimera. Kamuvuga ngo hasizire. Niko kumwe n'umukinyi bakabumbu bazabaka abana baje n'abakinyi bakabumba benshi. Umwe bazabara bakabumba umwe ngo ya pasirize wabo nabi. Bakamuvuga ngo hunde nafanye nini. Ngo yaba yaragize nka gutya. Nuko bavuga butumwa nuko bazabamera. Uko ndavuga ijambo ga papa yamavuga ngo mushumba yamavuga ngo asizirindi nti wo nti twokwa tuvuga Bibiliya uzuvu umwazazane kandi nuzoza umva hara umpushije. Yoshi. Tuzoza twamba tuguma uzanze wa muri vuga. Bible des offres. Honda Simonga. Kigitarane kiteguye Imana. Kirisawa. Ariko bambaza bakavuga ngo kiteguye Imana. Amen. Lakini twiteguye Imana. Bagwayi bazakira mu izina rya Yesu. Amen. Imiryango yasanyuse izasubira imbaraga mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Bibiri ijambo ry'Imana ryavuze ngo igicaniro tuzavuga agaciro k'igicaniro. Tuzavuga amateka y'igicaniro. Ubu nyene ubwirije simvuga amagambo yose. Ndagenda cyagagura amagambo. Amen. Amen. Tuzavuga igicaniro. Igicaniro mu magambo makeya. Ariko mwateguje ijambo ryiza. Kuguma ku gicaniro. Uko abantu bose muza mubona babaye ukundi kundu. Bavuye mu kibanza byabo. Basenye ingo. Bari mu kwihinyanga bakambara ihuzu tabakwiriye. Nuko bavuye ku gicaniro. Nuhura n'umuntu mukavugana amagambo agatangira kuvuga ibitari byo. Soza wamuvu nta kuvuga igicaniro carazimye. Nta kuvuga ngo ndudushakishe. Gusa kizakikubwira ko umuntu yavuye ku gicaniro. Uzumva amagambo yiwe. Uzamugenzura umurebe. Pana kwerekwa ni kwiza ariko kandi abakozi b'Imana buzuye umwuka w'Imana bazamagenzura umuntu gutya kuri ku gicaniro uzugana mu gitaramo gutya batibuka umwe yatanga harari uwundi yabyina amvuga ngo nukuri ko Imana arashaka ku gicaniro. Haleluya. Taze haleluya. Haleluya. Bible des offres. Salomba lomba. Ariko Kenya Imana shimwe ko nayigeze. Amen. Baguma mu rusengero ashima Imana iteka umugisha wawe tiro hosa. Bibiri ijambo ry'Imana kino gitabo twasomye ndavuga mu cyamake muvuga butumwa azavuga igitabo ko citwa akavuga n'uwacanditse akavuga aho candikiwe
akavuga n'intego nyamukuru akavuga n'ijambo rigize ico gitabo nuko ndavuga amagambo makeya kubera umwanya ariko tuzabikomeza ejo zaba dufite umwanya samani haleluya ijambo nyamukuru intego y'iki gitabo bariko bandika Dawidi ariko Dawidi bariko bavuga Dawidi ukuntu Imana yamukuye kuba umushumba Dawidi ngo yari umushumba kandi umushumba w'inka hakaba n'umushumba w'intama ngo yageze Bibiliya ijambo ry'Imana zaravuga ngo Samweli Imana ngo yaramuhamagaye ngo ngwino ngo utuma mu muryango wo kwa Yesaya hari uwo niboneye umwami Samweli ngo arazabwira se wa Dawidi Yesaya ngo Yesaya nawe ise wa Dawidi ngo yageze ahantu kubera atarazi icyo Imana yavuze kuri Dawidi ngo yamamusuzugurishije ijisho ngo aramubwira ngo ufite abana b'abasore ngo yamatangira ku mukuru wa mbere wa gatatu wa kane wa gatanu ariko Samweli kubera yari afite icyo Imana yamubwiye abantu bose ngo yabazana ngo akavuga ngo ntabwo ari we ntabwo suye Imana yantumye ngo se ngo yamamubwiye ngo aramubwira Samweli ngo aramubwira ati se aba mahungu nabangaba gusa babyaye naba ngo se aramubwira ngo sigaranya akana kamwe aho tiyavuzaga ngo umuhungu akana kariyo akana kamwe ngo akana kamwe se yarayagaze ahantu ngo amusuzugurishe ijisho Muzi y'umuntu afite icyo Imana yamuvuzeho abantu ngo baza bamurangiriza nk'umuntu utariho ngo bakadusuzugurisha ijisho utaragera ku mwanya w'Imana ny'Imana kuzamura ubona abantu bashobora kugucaho ngo ntibamenye icuricyo gusa ngo yamuvuga ngo sigaranya akana kamwe gusa kariyo tukaraha no mu rugo tari kumwe n'abako kariyo ngo kariyo kararagiye intama iyo nasomye ijambo ry'Imana Dawidi ngo yagumye ku gicaniro iyo mu ishyamba iyo bakuru be bamusuzuguye n'ababyeyi bibo bakamusuzugura ariko Dawidi ngo yamabaho mu buzima bwiwe ngo yamaramye Imana Bibiliya ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo Dawidi ngo yagaze aramye Imana ngo akavuga icyubahiro cy'Imana ye iyo mu ishyamba ngo yari afite gitari ngo agacuranga ngo akavuga icyubahiro cy'Imana ye ngo akavuga imbaraga z'Imana ye ngo akavuga ibwiza bw'Imana ye Imana mu ijuru ngo yaminazazwe na Dawidi ise ngo yavuga ngo ufite akana kariyo gusa ngo Imana mu ijuru yaminazazwe n'igikorwa ngo Dawidi yakoze cyo kuramya Imana ngo Imana yambivuga ngo uriya mwana nyine wahagaze mu gicaniro utaravuye ku gicaniro nzamugira umwana Imana ngo taze haleluya Imana itazireba nk'umuntu Imana itazidusuzugurishije ijisho ngo yambaye ngo Dawidi azamugira umwana wari umushumba Imana imusiga amavuta Imana iramutoranya imugira umwami w'Abayuda kubera igikorwa cyo kuramya no guhimbaza gusa samani haleluya kigitabo intego nyamukuru ngo yavuze ukuntu Dawidi Imana ukuntu ngo yamukuye kuba umushumba imugira umwami nyawe niko Imana izigira Imana ntizireba nk'abantu ngo ureba ngo uriya yavutse mu muryango ukomeye cyangwa ngo uriya yize amashuri menshi Imana ntizirobanura ku butoni Imana izayitegereza mu mutima gusa Imana izayitegereza mu mutima akamenya umutima umuntu ufite umutima umenetse akamenya umuntu ufite umutima ushaka Imana ngo Imana yamugira umwami imupokeza kuba umwami ku munsi waguma ku gicaniro Imana yogupokeza gutyo ukaba umuntu abantu bose bakaza baje kukuramutsa bagafukama maze haleluya hello ndaze kivuga ukuntu Dawidi yabaye umwami ijambo rya kabiri ngo kivuga ukuntu Dawidi yabaye umwami ngo agase mu bwoko bw'Isiraheli Bibiliya ijambo ry'Imana ryambwiye ngo Dawidi ngo amaze kugera ku cyo Imana yamushatseho ngo yabaye umwami w'Isiraheli ngo niwe muntu wa mbere watanze amahoro akwiriye mu bwoko bw'Isiraheli Dawidi amaze kuba umwami ngo niwe watanze amahoro ijambo rya kabiri ngo atanga ubumwe abantu barongera bamwe kanyambise saguma nkambara ariko nikizaza gindi gihe satukambara niko kwiza ariko ntacu bitwaye amen Imana ni Imana zikora ibyayo
Dawidi ngo amaze kuba umwana, Dawidi ngo amaze kuba umwana ngo yatabuse gusa mu bwoko bw'Isiraheli yabaye umwana, ngo ubwoko bw'Isiraheli bwamabugira amahoro butigeze kubona, ngo barasubira babumwe, arabunga arabahuza babumwe, nta macakubiri yongeye gusubira kugaragara kandi mu bwoko bw'Isiraheli kubera Dawidi wahagaze ku gicaniro. Ijambo rya gatatu ngo Dawidi ngo niwe wagaragaje ubuzima bwo kuramya Imana, ngo muri ico gihe mu bami bose bayoboye Isiraheli, ngo Dawidi niwe wakoze igikorwa. Imitima yacu inezerewe uyu mugoroba, imitima yacu inezerewe kuba, imitima yacu inezerewe kubana n'ubwoko bwawe, imitima yacu inezerewe kubana n'abagaragu bawe, imitima yacu inezerewe kubana n'ubwoko bwawe uri kuri kugisha. Murira habwa ishubahiro ma mu izina rya Yesu, amen. Sasa amen. Zabigora rero si ukugora ukundi, iyo kera abantu banezerewe nyine ibintu biza bihinduka, ariko Kofi subiragamo nanone. Kofi namuhawe musi mwe naramubonye gutya nyene acuranga, mwereka abahungu baje mpamubwira nti uyu mugabo niwe tuzabana, ngo aresha kuba jama wetu, niko bavuze. Ariko naje namuhawe igihe yinjiye, yama yinjira mu icumbi kera yasetse. Iyo mbonye umuntu kera asetse seze kuntu kera bagize, ni umuntu uciye bugufi ufite ibyishimo bidasanzwe. Mugabo umwe yaravuze ngo nimuzoza mubona umuntu udaseka mu materaniro, niriye hanze ntibikunda ko yoseka. Tuyaze Imana icyubahiro. Haleluya! Zakunda gukoresha abantu bakoresha mikrofone. Abayumbe mufate mikrofone niko kwiza sakiza. Niko kwiza ngahe papa. Turi mu materaniro. Nta kundi muzihanganisha. Yes. Yes.
Yes. Yes. Yes. sinkunda gukora aka kantu nkoze hari umuntu abimfashijemo nyine hazaba igihe umwambaro ukunda kwambara iyo kera wageze mu kazi biba ngombwa kuhindura. Amen. Amen. Reka dusome ijambo ry'Imana niko kwiza dutangirire mu ijambo kandi byose nyine biri mu ijambo ariko katabanza dusome ijambo ry'Imana. Imana himbazwe. Himbazwe cyane. Mwama muguma muri uwo mwuka niko kwiza. Himbazwe kwe. Ndio. Semeni haleluya. Haleluya, haleluya. Amina. Dusome igitabo cha Samweli wa kabiri. Igice cya 21 n'umurongo wayo wa 10. Umuntu uzi gusoma neza na Dusome. kera bwije amaso tangiye kumirukundo. Dusome Samweli wa kabiri 21 no kwicumi. Aho. Risipa umukobwa wa Yayiya yenda ikigunira acisasira ku rutare. Uhereye mwitangira gisarura ukageza igihe cy'imvura y'umuhindo. Yashaniye kuri izo ntumbi. Tiyakunira ibisiga byo mu kirere ko bizirya. Kumanywa cyangwa inyamaswa zo mu ishamba ziza nijoro. Amen. Amen. Semeni haleluya. Turanezerewe kuba turi muri kino gihugu. Nibwo bwa mbere nkikandagiyemo. Ni ikintu kinini cyane muri nje. Hazaba ibintu Imana igukorera kubera umuremere bwabyo konanirwa nko kubyumva nko kubyakira kugira ngo uzigize hino gushire ku mutima wawe biba bifite uburemere bukomeye cyane. Ariko Imana ya Isiraheli yabikoze himbazwe. Amen. Jambo rya kabiri ndashimira Imana ko yangiriye neza muri kino gihe abimana yishaka gukoresha muri kino gihe aba papa aba mama abasore bacu abakomeye n'aboroheje ndashimira Imana kuko ikinkomereje amaboko. Amen. Amen. Semeni haleluya. Haleluya. Ndashimira Imana kuko ikinkomereje amaboko mu ntege nke yazanje ariko Imana iracari Imana muri nje. Tanzi haleluya. Haleluya. Silarga. Ibyo notangira gutangiraho haleluya kubera hari abandi babivuyemo sinzi ariko Imana ihabwa icubahiro kuko Imana yawe ikinkomereje muri ivyo. Cya kabiri ndashima Imana ko Yes. Imana yangiriye neza ikabohora itorero turimo nubwo umugara wiba ngo amusuzugurije ijisho ngo aramubwira ati mwami we wabaye gute wiyobewe wiwagi buwuriwe kura ukoze igikorwa gisuzuguritse imbere y'abayobozi n'abana n'abatware abuyoboye ngo kuratamba kubitamwe papa. Honda. Kalonda veria. Ijuru ryambereye aramubwira ati wa mugore we sinkira umugabo wo gukora ikintu utazi. Ndio. Sinkira umugabo wo gukora ikintu utazi. Nibyo. Natwe abagore mu myaka turimo tukira abagore bo gukora icyo tutazi. Turi abagore bo gutamba ngo abandi batanze. Tukira abantu bo kubyina ngo abandi bazi. Tukira abantu ngo
Zotwara birenze. Kalonga. Sabre. nakoze icozi Kenonda vaino. nakoze icozi we Kweli kweli. nukuri kw'Imana Daudi we. ngo aramubwira ngo Imana yatumye nzamba mushumba wayo ngo natambiye Imana ya Isiraheli ngo yimuye so Tibre. ngo yimuye so ikimura abana nyoko Yego. ikimura abasaza bawe Kanye. ikimura bene so ikabimura ku ngoma bikanyime kandi Imana ihimbazwe. Ripa. Vino. Venonda zove. kubikubisa Kelobre de zonganda sino. Ay. Ah la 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 la. amen Hallelujah. baramubwira ngo namenye ico nakoze sinore so hari igihe nzanezerwa mpaye mvuga ijambo kavuga ngo suku ninguma gusirimba gutya suku bazoza bavuga ko niko abanyamarenga baza bavuga ngo nibyo abagore nibyo abagore ariko gafashwa n'ukuntu nzambona abarevera baguruka Pim. Poison. abana basaza ukuntu baguruka Holanda. kavuga ngo izo ari mu bose Bio. Simão. Halaridas milagova. Kira. kuguma ku gicaniro Aho. gicaniro kivuga mu isezerano rya kera ngo bagaze baje kubaka igicaniro Aho. ngo bakibakisha amabuye ngo atarigezweho gucishwa n'icyuma icyo ari cyo cyose Aha. apandi ibuye ribajijwe ngo bagaze baje kubaka igicaniro ngo baryubakishe ngo amabuye babajije batunganyije ikintu ngo bagaze batoranya amabuye ataziririjwe atakozweho n'intoki z'abantu Gari sekendi. Ha! Kiba. Sobre. Ngo rya kabiri Saona. baje kubaka igicaniro ngo ntibashiraho Ugwingo. ingo papa Ugwingo. sinababwiye ngo sadufashanye Ugwingo. ninzuze kinyamurenge byinshi biza bingora ngo ntibagaze baje kubaka igicaniro ngo N'ingazi. ntibubakishe ngo Ingazi. ntibashiraho ingazi Aho. uzi impamvu bibiliya yambwiye ngo ntibagaze bashiraho ingazi Eh. ngo kubera ngo kurira ingazi ngo byari bivuga kurira ingazi ngo kugira ngo ubwambure bw'abantu butagaragara ku gicaniro Kwe. Uraisobanura. ubwambure bw'abantu Kwe. ngo butagaragara babaje kubaka igicaniro Oden verias. ariko twebwe twavuye ku gicaniro tugeze ahantu tuza n'imbere y'Imana kuri mazaba twambaye ubusa Turi hano mu mukuta. takigira ubwoba Hilo. ariko ngo Safi bagaze nego. baje kubaka ngo tubashireho ingazi Shawo. ngo kugira ngo abantu batagizamukaho ngo batagaragaza ubwambure bwabo gaciro ku gicaniro baragaze igicaniro we baragaze igicaniro gicaniro ngo ni ahantu tuzatuje imbere y'Imana ngo tukajana imitwaro yacu ngo twayishika kujya ku gicaniro imitwaro yacu ikatuva abagwaye indwara zigakira abakomeretse imitima Ego. abuzuye intimba n'imibabaro y'isi
ariko ibisebe bikomeye muri rimwe aravuga ngo abantu bari mu kugenda ngo bakagenda n'ibisebe byuzuye umutima ariko ngo uzugera ku gicaniro gutya ngo tugakira ndahane nzadukirira n'ukuri kw'imiro Dio. Naho handitse ibitiro riri umutula kera kwa mala gicaniro Hello. tuzana imitwaro yacu ngo tugakirira imitima yuzuye imisebe imitima yababaye imitima yuzuye amarira ariko uzugana gutya ku gicaniro wahura n'Imana umutima ugakira we ayibawe umutima waje barakiza Mani shima. umutima waje barakiza mbere gicaniro ndamubwira ngo hari ikindi nta kindi cyangijije nta kindi cyamaze agahinda Mana we. nta kindi cyamvuye umutima Vina. Selonganda. gicaniro gusa Imitwaro yawe. Oye muharire. Zani imitwaro yawe. Oye muharire Ngwino we. Gwino Usange Yesu Zani imitwaro. Zani imitwaro we. Oye muharire Zani imitwaro. Zani imitwaro yawe. Ngwino we. gicaniro ngo tugenda kandi tugasubira Usange Yesu. gicaniro ngo Pima hota. n'ahantu Salonda safi Nigeria. Imana izitunga Aha. n'ahantu Imana izitunga uzushike ku gicaniro mu gitara wahura n'umuntu wakubabaje wahura n'umuntu wakugiriye Ukamubabarira. mwanezerwa gutya mukanezerwa Imana bivuye ku ndibe y'umutima ukababarira Pima. ukababarira n'igicaniro nicyo kizagituma umuntu atanga imbabazi gicaniro ngo nicyo kizagituma dusubira kandi kuzuzanya no mu busabane bw'Imana umugore ava yari yaravuye ku gicaniro niwo muntu wa mbere waganiriye na Satani gutya Imana yari yarabwiye Adamu imuhereza ibintu byose bituye isi iramubwira ngo ibintu byose nguhaye ubushobozi bwo kubiyobora yamuhaye imbaraga ngo umuheza n'ubutware ngo umuheza n'ubushobozi ariko mbere yaho ngo uriya mugabo Adamu ngo yari ari wenyine Imana ngo ibona Adamu kuko ngo atameze neza nta mahoro nta gaciro Iyo. nukuri ko Imana nta gaciro umugabo yogera atari kumwe n'umugore wiwe Message. Selonga ve. Message ça. ngo yamavuga ngo rekamuramara umufasha Fungua. rekamuramara umufasha reka mumarire umuntu muramara umuntu uzamumarira undi reka muramara umuntu uzamusubiza mu ibyishimo reka muramara umuntu uzamubwira irindi jambo cyadashoboye gutekereza umugore azamufasha ngo Imana urema Eva uza amagambo uza amazina Imana yatwise ijambo rya mbere kubaza avuga ngo uriya mugore ni ijambo niryo zina Imana yatwise umugore Imana itwita umufasha Imana itwita urubavu muzi kuko umugabo ngo Imana yamuremeye mu butaka iramubumba mu butaka hari iramubumba igitaka ariko umugore ngo yamushoboye Hello. Baba. neno la Mungu Mama Muraba gaciro. umugore mu rubavu rwa Adamu biramuzanira ngo aramubwira ngo uyu muntu nguhana biramubusingiriza imasa kumusingiriza ngo Adamu yamagira ibyishimo niwo munsi wa mbere ngo birenze Aho. siko biramubwira ngo uyu niwe mufasha wawe ngo uyu niwe mugore wawe ngo uru nirwo rubavu rwo mu rubavu rwawe ngo kane ko kara ngo ko mu mara yawe umugabo yamashyira ubwenge ku gihe ariko ngo mare Adamu arasinzira ararebera umugore gusa umugore wiwe ngo aratabanyika ngo agenda bukaya ngo tirangwa n'umugabo wiwe Adamu ngo ashike ngo aganira n'inzoka ahura n'inzoka Eva niwe waganiriye na Satani umunsi bwa mbere niwo mugore wa mbere ku isi ngo waganiriye na Satani Eva
ntitukakire ngo Imana ngo yabonye kuko mwajya kuri kino giti ngo mukazagira ubwenge ngo mukazambera nkabo ngo kubw'Imana satani rimwe na rimwe ngo uzizi gufite impu uriganya Totika. Sau. Kalo. Sai. umuntu yaza kukubwira ngo uriya mugabo wawe ntagukunda yarakuzariye umugabo Gute? bakabiri wa gatatu muzaho abagore tugaze ngo turi mu gutandukana n'abagabo bacu dushaje dufite abagore bakazana igitangaza sukuma injili Neno la Mungu. Venonda. reka ngubwira amakuru kiriya gituma ukijyaho yarababeshe ngo Adamu yamatotora ngo mara gutotora ba mama Eva ngo yambashira umugabo wiwe badafite se namwe sari ibibazo mugira nuguruka Imana ndabibazo mugira mu bantu beza bahawe hari ibibazo se bagira ku mugore amen kujya umugabo wabaye gito mwisi umugore wiwe ni uba warabaye gito nta mugabo mubi uba mwisi ariko nubwo umugabo yoba mubi ariko afite umugore w'umunyabwenge wagumye kugicanira ndakurahira nta bubi bw'umugabo ava ngo yamatotora ashira umugabo nawe kwizera ariko muri abantu beza kwizera umugore ni ukuri kw'Imana nuko isi yahindutse kujya nta mugabo wotekereza kuko umugore wiwe yamugirira nabi isi nta mugabo aba n'abagore bake nta mugabo wotekereza ko umugore wiwe yamugirira nabi ni ukuri urubavu rwiwe akara ko mu mara yiwe yotekereza gute ariko kubera isi Imana ngo yaramubwiye ngo Adamu we ukora kuri kiriya giti apana kubaho gusa no gufuza uwo munsi nuko urufu rwatangiye urufu ntiruje none umuntu ari mu gufa ngo bamuroze umuntu agapfa ngo bamuroze nzamubwira ngo uko abantu uko ni twebwe twahaye satani imbaraga ni twebwe twamuhaye ugwaho cyangwa se numva atagira imbaraga cyane zo guhagara ku gatutu ngo uvuge satani Amwanya dufite kuko muzi ibyo mvuga ngira umwanya wo kuvuga satani muzi kuvuga kuri data gute Yesu araha tumusuzugurishije ijisho gusa tukabarekera abakora na satani abaye mu Imana dufite twagira umwanya wo kuvuga satani tuyivuge ngo yagize yatumariye iki yatuzaniye urufu tuzanira urufu satani twagira umwanya wo kuvuga satani kuko twabuze icyo tuvuga kuri data kuko twabuze imirimo twavuga ko Imana yadukoreye nta mwana Imana yadushize ijambo ryo kuyamamaza cyo kuvuga imbaraga z'Imana nta mbaraga zo kuvuga satani Yesu waje kuvuga umunsi Yesu yasize arafu na kuzima niho nicyo gihe imbaraga za satani zarangiye gusa twarayigaruye gusa tuyihesha imbaraga ngo abarozi muzi ko abayumba ngo bageze ahantu bari mu guhunga abarozi abayumba bahunga byari sobre kalonda abayumba bakera nta murozi bagazugara mu gitaramo barimo nta murozi byari igitaramo cyakera abantu bakiri mu kugicaniro byari babaye mu bitaramo byakera nenda murozi bagazutungana mu gitaramo nenda murozi ariko bageze ahantu batwinjirana gute nenda murozi bagaza mwinjira mu mahombe mu mahombe nibo bahudumiye ariko kubera twabagize tubahesha imbaraga nta mbaraga zararangiye wa munsi Gorigota imbaraga za satani zarangiriye Gorigota kugicaniro ngo niho umuntu ngo azasubira kurahira indahiro umuntu azagera kugicaniro ngo mugasubira mukarahira indahiro wowe n'Imana kugicaniro ngo niho umuntu azasubira kandi ngo agasubira karahira indahiro ngo n'Imana nayo gasubira kamurahirira indahiro Biblisha mu gihe ngo Aburahamu Imana ngo imaze kumubwira ngo sinkana yakukugumana Isaka uramugumana Imana yari yarabwiye Ibrahimu ikamubwira ngo
ngo Ibrahim ngo arera mu byengo uzava mu gihugu cy'iwawe cyabaso baso bantaye bakarema ibigirwamana ramubwira ngo nunyamarira ukava mu gihugu cy'iwawe ngo ukajaho ngutumye Bibiliya ntizivuga aho yamutumye oya yagiye ataza ahari gusa icyo yizeye icyo Imana yamubwiye ngo yamasohoka ngo aragenda Imana iramubwira ngo nunyamarira ukagenda ngo uzagukorera ibintu bitatu ikintu cya mbere ngo zaguha umugisha cya kabiri ngo wowe ubwawe zaguhindura umugisha zakubwira umugisha ubwawe ngo zakubwira umugisha ijambo rya kabiri iramubwira ngo zaguha igihugu ijambo rya gatatu iramubwira ngo zaguha izina nunyemerera ukaja ahure ukaja kugicanira ngo Imana ikamubwira ngo muri uzaro rwawe mu nda yawe mu bana bawe bazava mu nda yawe ngo niho amoko yose n'imiryango yose ngo niho izahererwamo umugisha ariko Aburahamu na Sara ngo bama bagenda imyaka 20 imyaka 50 imyaka 70 kugeza ku myaka 100 nta mwana ariko ngo Imana yaravuze ngo Imana yaramubwiye ngo uzaguha isezerano ngo bama baceceka gusa ngo Ibrahimu ngo agataha ngo akabwira umugore ati Sara we nubwo bimaze gutya ngo Sara hari igihe ko bagore ngo hari igihe yamubwiye ati ngari nini none iyo Gitwaza atavuka nyina wa Gitwaza akamwa ibinini akiteza urushinge umugisha bakajabika woserukiye he nyina bakajabika yarifungisha Mbega ijambo ryawe Nibso risipa umugore azangeraho kumva mpiza umushitsi risipa umugore zamutekerezaho zamusoma kagira ngo yoba twari tubonye risipa yoba risipa yari yarabaye nk'umunyamurenge nukuri ko Imana niko zatekereza kandi kuri kamera nivuze inshuro kazibi nokuri kamubango yoba risipa bari abagore bose banditswe muri Bibiliya yoba risipa bari bavuze ngo ni umwana w'iwacu w'imurenge aho na Debora basi Abigail no kuri anniversaire y'igitangaza abo risipa umwana w'umukobwa umugore utarasinzira ku gicaniro Bibiliya ijambo ry'Imana ryavuze ngo risipa amen ahimbaza yo Yesu mwiza we ko numva yangizaho uburemere Bibiliya ijambo ry'Imana ryavuze ngo igiteme ngo cyo gihe ngo cyari igihe ngo igihe umwami Dawidi ngo yimye ingoma yego bamara kwima ingoma mu gihugu ciwe ngo giteramo inzara imyaka 3 maze kugiteramo inzara ngo Dawidi yigira inama yo kuja kubaza Imana n'ubusanzwe abayumbi y'ikibazo cyabaye bagize amavuga ngo tuje ndagira ngo niko bimeze bakamaje mu mahombe reka tubaze yene ese kinigi kicyata tumamubone izi nduru zabaye ahangaha gutukana abayumbi yego mukugera hantu abantu bakavogera abayumbi n'abakozi b'Imana abantu batakigira ubwoba bwo kuvuga nabo mukozi w'Imana tuzagira ubwenge Dawidi ngo yagiye kwisha Sawuli ngo asanga Sawuli yasinziriye ngo hagere ngo yanga kumwica uzikintu yatinye Sawuli ngo afite ingabo ziremere uzikintu yatinye cyamutaye ubwoba ngo yamuvuga ngo sinkora ku mavuta Imana yasize amavuta uwasizwe amavuta nashaka ava ku gicaniro ariko ariya mavuta yiwe arashafite uburemere
atukira abakozi b'Imana basizwe n'amavuta nashaka roge biramureba nashaka sambane biramureba ariko aya mavuta tugomba kuyabubahira muzamubone kiza gituma twubaha abakozi b'Imana nuko tuzatwubaha kubera ico muri cyo bersho muri cyo gapa ukuzubona abantu bace bugufi bakakubaha namwe mwese nuko mwakomeje ico mwahawe ariko umunsi gute mwavuye ku gicaniro muzamera nk'abana muzamubwira ngo Samusoni yaziziki muzamubwira ngo Samusoni amaze gushakana na Dalila ngo yo yari afite imisi wagize ngo Dalila yaje ari nk'umugore se ushatswe mu rugo oya yaje afite imisi yaje afite imisi yo guhinyanga Samusoni yo kumubwira uko ashaka sabo ikiza gituma tugikomera nuko tugifite ikimana yatugize cyo nimba ukugenda mu mwibarabara abantu bakakura musa n'icubahiro nuko utavuye ku gicaniro ariko umunsi bavuye ku gicaniro gute nuko ufite amavuta abantu baza kuvogera Hallelujah. Dawidi baramwongora akaja kubaza Imana impamvu yiyizara ngo Imana iramubwira ngo ntakindi ngo nishaha ngo ni igikorwa kibi ngo umwami Sawuli yakoze ngo inzu y'abagome yabishanye ngo bakora imbere y'Imana Bibiri ijambo ry'Imana zaravuga ngo babigibiyoni ngo ntibari abanyasiraheli ariko ngo bari abantu bari baracitse ku icumu ngo baraza gusa nyine baje mu bwoko bw'Isiraheli ngo ari isezerano bari barasezeranyije ngo n'abanyisiraheli kuko batazabica bari barahanye amasezerano navuze ngo kugicanira niho umuntu azasubira kugirana amasezerano n'Imana Imana igasubira igashashura amasezerano inyawa Salova. inyawa bari barasezeranye n'abanyisiraheli kuko batazabica ariko ngo kubera Sawuli nawe ijambo ry'Imana ryambwiye ngo ikintu cyatumye nawe ngo abice ngo ni ishaka yari yaragiriye ubwoko bw'Isiraheli ni nkaho yari ashaka kuko kwiriya gihugu ngo kizaba mu bwoko bw'Isiraheli gusa nta bandi bazoba bari kumwe ndagira ngo ngo yabikoreye kubera ishaka y'ubwoko bw'Isiraheli ngo arabica ngo barakubica ngo Imana yametanga inzara yametubira inzara mu bwoko bw'Isiraheli imyaka 3 ngo Dawidi aragenda aravuga ati se ma niki cyabaye wo umbwira impamvu ngo aramubwira ngo ni Sawuli icyaha yakoze yishe isezerano umuntu wavuye mu isimwe ngo ugicanire azayica amasezerano wari ufite amasezerano y'umuryango wari ufite amasezerano y'igihugu wari ufite amasezerano y'ubwoko wari ufite amasezerano y'ubuzaro bwawe ariko wava kujya kwicanira ukama wisha amasezerano akindi akibira amasezerano data we Dawidi Imana iramubwira aya makuru ngo aragenda ngo abwira abagibiyoni baramubwira ati se bakorera iki niki nokora kugira ngo mutusabire umugisha niko Bibiri ijambo ry'Imana niki nokora kugira ngo musumwongere kandi mudusabire umugisha niki mbahiki kugira ngo mudusabire umugisha twongere tugira amahoro ngo abagibiyoni baramubwira ngo nta kindi dushaka nta feza dushaka nta zahabu dushaka kandi tukubwira ngo twishe ubwoko bw'Isiraheli ariko samari haleluya kuva ku gicaniro ariko icyo dushaka Sawuli n'inzu yiwe yatugiriye nabi yagize umutima wo kutumaraho ariko icyo dushaka uduhereza abahungu 7 uduhereza abahungu 7 abagabo 7 bo mu nzu yo kwa Sawuli nitumara tubice tubamanikira imbere y'Uwiteka nico cyotuma amahoro ingaruka zo kuva ku gicaniro abagabo 7 jewe Dawidi waraye wimye ingoma batange intambara yashize gute batanga abagabo 7 mu bwoko jewe waje afite amahoro jewe wazanye amahoro mu bwoko jewe wazanye amahoro mu gihugu ubwo bwenge izo mbaraga ndazikurahe wamana sorana abagabo 7 ngo muje kubamanika Dawidi ngo yamavuga ngo nta kibazo nzabibakorera waragenda Dawidi warataha
kwaje kubitekereza Dawidi hari ijambo ryantangaje Dawidi yakoze ngo mu bahungu barindwi ngo yatekereza kuko ari batanga ngo yamavuga ngo sintanga umwana wo kwa Yonatani Dawidi ngo yibuka amasezerano basezeranyije ineza y'umuntu we ineza y'umuntu mutera gukunda Mana himbazwe we. yibuka isongo Dio. ineza ya Yonatani Kero brada nubwo abagabo mbata ariko sinkora mu nda ya Yonatani nukuri neza gusa ngo yibuka gukuntu Yonatani yamugiriye neza Yonatani ngo Sawuli ngo yagazagira inama yo kwisha Dawidi ngo akaza akamubwira ati Dawidi we nubwo uri hano iriya kwa papa byakomeye papa byanze yego papa ya Sawuli byanze agiye kukwisha Dawidi ngo yamagira amasezerano ngo bagirane amasezerano na Yonatani ngo amuvuga ngo Yonatani nukuri kw'Imana sinzaguhemukira nubwo bimeze gutya ariko ari Imana yamvuzeho nubwo zimigoma ariko sinzaguta sinzaguhemukira Vuririmba ngo ineza y'umuntu ni muketera gukundwa papa Ineza y'umuntu ni mutera gukundwa ugira neza ukayisangiye ugiye wagira nabi akugaruka aba bagabo akuramo abana ba Yonatani kubera ineza gusa yamugiriye kubera urukundo yamugaragarije kubera babanye neza we kubera babanye neza sike kubera babanye neza kandi Sobra kilo mugira umwete wo kubana n'abantu bose haleluya holanga sino Baba Mwenyezi Mungu wa zamani zote abo abagabo bari ariko ngo yamareka abana ba Yonatani barabahungusha bavuga ngo tugumane mwebwe barakubatanga ngo arabamaneka abagabo barindwi barabamugumane barakubamaneka iri jambo uyu muvyayi yakoze samani haleluya sipa ngo yatanze mw'abana biwe babiri abana bahungu biwe babiri abana bari sipa ngo baragenda nabandi batanu ngo baragenda ngo barabamaneka ngo bararisipa umugore utarasizire ku gicaniro umugore wabaye umurizi umugore w'umurizi azamira ibimukwiriye umugore w'umurizi azasengera ubwoko umugore wabaye amaso akaguma ku gicaniro risipa ngo yamababazwa n'ikibaye mu bwoko mu nda ya se ngo yamavuga ngo sinzasinzira ngo risipa ngo yambara ibigunira risipa yambara ikigunira bikindi elonga baracisasira sobre de barakucisasira ngo aravuga ngo iki kigunira yambaye n'iki nisasira ngo sinzasinzira ngo sinzahunikira ngo sinzaceceka natanze aba risipa ngo yanga kwigira uko abandi bagore babigira ngo yanga kwigira yemewe de fantasy ngo yanga kwisiga kuko abandi bagore sagro de bisiga fantasy ngo yanga kwambara uko abandi bagore babambara muzamubwira ngo twebwe turi babi muzamubwira ngo twebwe tunaniwe kumbara oya no oya muzamubwira ngo twebwe tunaniwe gusonesha amariba yagenda sine tanda sabure karobra de zajine gonda harabuto hari ico turiho kweli hoppa muzamubwira ngo twebwe tunaniwe gusambana papa wananiwe gusambana papa oya shika Fipa Tiburia Tiburia sika Jimmy de vaine Risipa ngo yanga de zazavina ganda sika ngo yanga kuramya ibigirwama risipa ngo yanga kwirambara ibigirwama risipa ngo yanga guharika imana uyambara ikigunira rishisase baravuga ngo kubera ibibazo hari igihe tuzatugira ibibazo mu bwoko titwigira uko dushaka titwigeze uko dushaka hari ibitubereye hari ibyo tugomba kwambara n'ibyo tutagomba kwambara hari ibyo tugomba kuvuga n'ibyo tutagomba kuvuga uzamubwira ngo turi abagore ngo tugomba kuvuga ibije byose ugira neza ukayisangiye wagira nabi nayo ikakugaruka ukirirwa Nisipati yasinzira wahara sino de vaine yasinzira ngo tiyajyama neza tiyambara neza tiyaje ku gatorero tiyaje abandi bagore babaje tiyakora ibyo abandi bagore babakora yamaguma ku gisharira ngo yamavuga ngo nukuri ngo sinzasinzira ngo sinzahunikira ngo nzaguma ngaha ngo kugira ngo izi ntumbi z'abana bacu
ubwoko bwacu tumbiza imisoro yacu tumbiza abana bacu ya Israel. tumbiza abana bacu imeni dasi Ai tabara mana we. Londa zavina ngandi sanje. abo murizi risipa yabaye umurizi w'abantu bazima risipa yabaye umugore warize intumbi z'abana ba zafuye intumbi z'abasore ba ngo yamavuga ngo sinzajyama ngo zarindiza intumbi zamanikiba ngo hatagira inkongoro ngo hatagira inyoni ngo hatagira inyamaswa ngo hatagira igisiga ngo coje abana bacu bimusara y'imigenda nubwo ari intumbi ariko Mana we. ntibazasubira ku misozi Otaronda. Ineza y'umuntu ni utera gukunda ugira neza ukayisaka wagira nabi akakugaruka kugira ngo abasore bacu bati bazaribwa n'inyamaswa we Yo. ariko ubu nyine tugazaha tunazaraga abana bacu bari ku misozi we tugazaha tukavuga ngo wiya ngo mwene naka ngo wiya tugazaha tukavuga ngo wiya we Venonda lazina. ariko baravuga ngo zabarinda zarinda amagufa y'abana bacu nta nyamaswa zizakora ku mfura zacu nta nkongoro zizakora ku bagabo bacu we nta nyamaswa we nta nyamaswa abana bacu bazaribwa nk'imbwa ku musozi bararirimba basinzira Kugicaniro risipa wakora igikorwa gikora ku mutima w'Imana Olombache. abo dusangiye oyatangiye ubahemure ubagasanire zuzuye atubo tuyamara ko abana babo baribwa n'inyamaswa Londa varia. tuyamara we Kalomba nani asine. cyangwa abana b'umugore mu bwoko we Kalonde. cyangwa abana b'umugore mu bwoko we wowe mana we Burinzi bwawe mana. cyangwa abana b'umugore wo mu murizi kaba umurizi w'ubwoko risipa ngo akora igikorwa ngo akora ku mutima w'Imana akora ku gikorwa akora ku gikorwa Yes. ku gikorwa risipa yakoze Palabra desajina. akora ku mutima w'Imana ngo maze Imana irigarura maze Imana irigarura ngo Imana atanga amahoro kubera igikorwa risipa yakoze kubera risipa kutavirira igicaniro tugume ku gicaniro Yo. Imana izaduhindurira amateka Bofe. ku gicaniro Salonda. Imana izazura ibyacu Imana izaduha ku amahoro gicaniro Imana izaduhindurira amateka ijambo ry'Imana ritugaziye